Foi ano. Não, agatatu. Ubasha kubatandukanya neza. Nari nariyakiriye. Nageze aho ndiheba, nemera ko ntazigera mbyara, nkumva iby'abana atari njye byagenewe. Ntabwo nari nkibitekerezaho cyane kuvuga. Gusama ntabwo byantunguye kuko n'ikindi gihe hari icyo, hari igihe byabagaho nyine. Byabaye inshuro eshanu. Eshanu zose indikavamo. Yego. Numvaga ko nayo izavamo. Mu buzima hari ibyo duhura nabyo bikaduca intege, ndetse rimwe na rimwe twagerageza kubyiyumvisha ubwenge bwacu bikarangira n'ubundi tutabyumvise. Kuko mbere zavaga marina ntoya ni nabwo nari mbashije kugira amahirwe yo gutwita n'inda igakura. Ni byiza ko tubaho twishimye ndetse kandi tukabiharanira. Iba ariko ntibikuraho ko ubuzima bugira ibyabwo, kabamo ibibazo ndetse akaba nubwo ibyo bibazo biturenga nta nicyo twabikoraho. Yego, ku ruhande bamwe bakavuga yuko uriya mugore nyine ntabyara, uriya mugore hariho n'abavuga ko nta mati yisingira. Mu myaka 15 ishize Mariya yararongowe. Ikintu cya mbere cyari kiri mu mutwe we kwari ukubona umusaruro w'imbuto y'urukundo ariyo yo kugira abana, nyamara ariko kubyara ntabwo byahise biba umugisha we nk'uko yabitekerezaga. Nitwa Wirage Marie Chantal. Nitwa Mariya. Namaze imyaka 15 narashatse ariko nta cyizere mfite ko nzabona umwana. Nashakanye n'umugabo ariko ntitwigeze tugira amahirwe yo kubyara akana mu myaka 15 twari tumaranye. Rwo rugendo turushye namba kuri njye, dore ko byageze aho umugabo wanjye nawe agashaka kunkuraho amaboko kugeza ubwo Imana inkoreye igitangaza. Uyu mugore yararemerewe afite intimba amagambo atasobanura. Ubuzima bwaramushaririye bigera atekereza kwiyahura, ariko uyu munsi nta marira akimuri mu maso. Ubu yabyaye abana bane icyarimwe. Umwaka wa mbere mu rugo nta kibazo cyari gihari. Imyaka ibiri irashira we yaracyumva ko nta kibazo, ariko abaturanyi be bo bari baratangiye kujya bibaza mu matamatama impamvu atarabyara. Iki cyari ikibazo kigoye ndetse atabonera igisubizo. Kubw'amahirwe umugabo we yakomeye ku isezerano bagiranye ryo kubana mu bibi no mu byiza, nubwo bwose kwihangana kwe kwatangiye gusa no kugabanuka kubera ibihuha byabaga bicaracara hirya no hino aho bari batuye. Kubera iyo mpamvu umubano we n'umugabo we watangiye kuzamo agatotsi, atangira kwiremamo igikuta hagati ye no kwihangana k'umugabo. Umuryango wakomeje kubaba hafi ari nako bagerageza kwivuza. Namaze imyaka 15 narashatse ariko nta cyizere mfite ko nzabona umwana. Nashakanye n'umugabo ariko ntitwigeze tugira amahirwe yo kubyara akana mu myaka 15 twari tumaranye. Eshanu zose indikavamo. Yego. Mariya yarasamaga ariko ntashobore kubyara kubera ko inda zose yasamaga zahitaga zivamo zitaranakura. Ibi byamubaye inshuro eshanu zose byanga. Ibi byatumaga bahora bashaka imiti, nuko kera kabaye. Nyuma y'imyaka 15 Mariya yamenyeshejwe ko atwite inda itari y'umwana umwe, ahubwo afite inda irimo abana bane. Habayeho kwivuza nyine. Nagerageje gushakira igisubizo mu baganga ariko kugera kwa muganga byari urugendo rurerure kandi rugoye. No kwishyura imiti twari dukeneye nabyo ntibyari bitworoheye. Gusa nanone ariko ntitwarekeragaho, twakomeje kugerageza nuko nza kwisanga ntwite mu gihe ntakekaga. Nabaye nk'urota ku manywa y'ihangu. Mu myaka 15 ngerageza gushaka umwana, nagiye nsama ariko zigahita zivamo. Nari mfite ubwoba ko iyo nda ntwite nayo yagiriye ikibazo, cyane ko n'abantu bazaga kureba kenshi niba koko ntwite. Ibyo bavuga ari ukuri. Nanjye ubwanjye nabyemeye maze kubyara. Numvaga izagira ibibazo nk'ibyo nagiraga ku zindi nari naragiye nsama mbere. Gusa ntibyambujije kwishima kubera ko nari nzi neza ko bishobora no kugenda nabi, ariko byose nkabyereka Imana. Ariko nabwo naratwise ngira impungenge, ngira ikibazo, ndavuga nti wenda nayo izavamo. Mu gihe cy'ukwezi
nibwo kwezi kutarashira nabashije kumenya ko natwise ariko nyuma mu kwezi nyine nibwo abaganga babashije kunsuzuma banyuza muri ekogarafi bambwira yuko naba ntwise abana bane. Mariya yabyaye abana bane icyarimwe, we nta kindi kintu cyari kimuhangayikishije uretse guterura abana be mu maboko ye. Yagize ibyishimo bihebuje bidasanzwe hamwe n'inshuti n'abo mu muryango we n'abandi bose bari barategereje ko iki gitangaza kiba mu maso yabo. Nari mfite ibyishimo birenze nkimara kubona abana ari bazima mbafite mu biganza byanjye. Narishimye cyane, umuryango wanjye nabo byarawurenze, abantu bose baratangara, wari umwanya w'ibyishimo bikomeye. Urebye nyine namaze gutakaza icyizere cyose muri iyi myaka yarishize, numvaga ntazigira ngira amahirwe yo kubyara, numva igihe cyaranshiranye. Nagize ku rwego rw'uko ntari nyongera kubitekereza, gusa ibyabaye byarantangaje kuko byatangaje abandi. Imana yansubije nyine byakunze. Nubwo bwose yabyaye aba bana bane bikamubera ibyishimo nyuma y'imyaka 15, ibyishimo bye ntibyamaze kabiri kubera ko Mariya yahise atangira guhura n'ibibazo by'amafaranga yo kurira abana bane. Batangiye guhura n'ibibazo by'amafaranga kubera ko bari baratakaje amafaranga atari make bivuza mu gihe cy'imyaka 15 yose, badasiba kugura imiti no kwipimisha kenshi bashaka kumenya impamvu ituma atabyara. Numvaga nyine ari nk'igitangaza nsaba Imana. Mu buryo butunguranye nagiye kumva numva abaganga barambwiye ngo mfite abana bane mu nda yanjye. Byarandenze kubera ko nashakaga kubyara abana cyane, ibyigize bimpangayikisha kubera ko icyo nashakaga kandi kimpangayikishije muri iyi myaka yose ko ari ukubyara iyo yaba umwana umwe. Nubwo ntari nzi neza ko inda isangwa amahoro, byaje kuba igitangaza mbonye mbyaye abana bane. Sine narigeze ntekereza ku ngorane zirimo kurera abana bane icyarimwe, ahubwo icyo nasabaga Imana gusa ko ari ukumfasha iyi nda y'abana bane nkayibyara kandi nkayibyara neza, kubera ko nari naramaze imyaka myinshi nta kana mfite. Kubyara umwana umwe ntibyoroshye ubwabyo, kuko nabitekereza kubyara abana bane icyarimwe akiyongeraho n'imyaka myinshi twamaze twivuza. Ibi byatumye ubushobozi bwacu buhungabana bikomeye. Ubu twishimiye abana Imana yaduhaye, ariko ikibazo gikomeye dufite ubu ni uko nta bushobozi buhagije bwo kubarera neza uko bikwiriye dufite. Kwita ku bana bane icyarimwe ni akazi gakomeye gatuma adashobora kujya gushakisha hirya no hino nk'uko byari bisanzwe. Agomba kuba ari kumwe n'abana be igihe cyose kubera ko baba bakeneye kwitabwaho buri mwanya. Ibi kandi bituma atabona amikoro yo kwiyitaho ndetse no kwita ku bana. Ibi niko bigira ingaruka ku bana be. Kubonsa nk'abahaza ntago bikunda. Kubasa ni ikintu kigoye cyane, birangora kubona amashereka ahagije nta nubwo nayabona. Ubu batunzwe n'amata, nayo kandi ntibyoroshye kuyabona kubera ibibazo by'amafaranga turimo. Ikimpangayikisha cyane ubu ni ukuba ntabasha kubabonera amata ahagije, nibura amafaranga yose twari dufite yashiriyemo kwivuza. Ubu nta mafaranga dusigaranye. Urebye ubu tubeshejweho n'abagiraneza baza bakadufasha gutyo gutyo. Ndasaba buri muntu wese ubishoboye ko yadufasha, kubera ko mu by'ukuri dukeneye ubufasha. Umwe agakora ariko amata niy'abatunze, kuyabona ni ikibazo. Ushaka gufasha umuryango kubona amata y'aba bana kugira ngo barusheho gukura neza no kwitabwaho, wabafasha unyuze kuri link ya Giving Life iri muri description y'iyi nkuru ndetse no hejuru muri commentaire ibanza. Kubona amata y'abana ni ikibazo. Nkaba nasabaga umuntu waba ufite umutima w'urukundo, waba hari uko yaba ameze cyangwa se Imana hari uko yamushoboje kuba yagera ubufasha yaduha mu gihe yaba abufite. Mbese muri make nasaba ubufasha ku muntu wese. Katubashimiye mwese mwabanye natwe. Iyi ni Afrimax TV, njyewe ndi Ngabo Jean Pasteur. Mwibuke gukora subscribe.